Ntabwo uri umupadiri? Sindi umupadiri kandi sindi n'umuturika. Ese ko navuyeho cyangwa ndacyariyo? Ndabizi. Ok. Murakoze cyane. Twakiriye inshuti abantu badukurikirana kuri channel yacu Rukombe TV, aho muri hirya no hino inshuti zacu mudahwema gukurikira ibiganiro byacu. Cya mbere turabanza tubisegureho, twari tumaze iminsi tudashiraho ibintu kuri channel bitewe n'impamvu zitandukanye, ariko ubu ngubu byatunganye mugiye kuzajya mubona ibiganiro byacu mu buryo bushoboka bwose kabisa. Aha, ubwo rero turabakiriye abari hirya no hino ngo mwegere, murabona ko twabazaniye abatumirwa bashyashya, ntabwo mwari mubamenyereye hano kuri channel yacu. Icyo nzi neza ni uko tugira ikiganiro cyiza, mukomeze mucitegure kabisa. Uyu munsi turaga ikiganiro cyiza cyane, simvuze ko kiruta cyane ibindi, ariko ko ndabona ko kiza kuryoha cyane. So turabakiriye mwese ngo mwegere, kandi n'abatarakora subscribe kuri channel yacu muyikore, hanyuma na like ndetse na share, musangize ibiganiro byacu abandi kugira ngo abantu bari hirya no hino nyine baze babona ibiganiro dukora byacu. Murakoze cyane. Rero ndi kumwe n'abashitsi, reka mbahe umwanya batwibwire hanyuma tubone gukomeza ikiganiro. Murakoze cyane batumirwa. Murakoze bwana munyamakuru, turabashimiye ko mwadutekereje kugira ngo tuze kuganira ikiganiro cy'uyu munsi. Abadukurikirana kuri Rukombe TV namwe turabashimiye kuko muza kudukurikirana, kandi turazi neza kuko hari icyo twese tuza kunguka. Ku mazina nitwa Biruta Mituzo, iwacu ni mu Minembwe, ku batahazi ni muri Kongo, muri ho Plateau, mu Muhana, mu Muzinda, muri Kadeza. Murakoze. Asante sana. Ngaweza mugenzi wa nawe. Murakoze. Nanjye nitwa Byishimo Eric, kandi twishimiye kubana namwe muri iki kiganiro. Yakoze cyane. Imuhira. Muhabuze. Muhira ni mu Mibunda, mu Muhana w'Imaranda, Urakoze aho cyane. bita Mutubango. Mutuhanga mu babembe. Urakoze cyane. Aha barakoze abatumirwa bacu. Ni aba rero twabazanye kugira ngo tuganire. Ni Biruta ndetse na Byishimo. Turabakire. Si yo rya mbere muje kuri Rukombe TV? Ngira ngo ni naryo rya mbere tugiye no ku macano. Ni naryo rya mbere mugiye no kuri channel. Cane kabisa. Yego, yego, yego. Oya ntacyo. Ubwo ribaye irya mbere byo byose, noneho ikindi gihe tuzabakenera, nizere ko tuzababona. Nibisanga dufite umwanya wenda tuzokorana. Turabyizeye wenda. Asante sana. Aha, ok. Reka dutangire n'ikiganiro cyacu. Ndabona muri mwe, hariho nabonye usa nk'uwambaye impeta, sinzi niba yubatse. Nibyo ra cyangwa nibesha? Wibeshe, uri umuntu mukuru kandi kureba. Ni koko kuri njewe ndashatse n'uwacu nawe ndakeka ari mu nzira. Ngira Uri mu ngo nzira? biratandukanye na mugenzi wanje Jean Mahoko ari wazi. Ari waza, ari gihe ariko uba wayisize. Oya, ntabwo nubisiga ubusa n'uwishe isezerano. Isezerano se kuri ariba mu rupeta gusa. Niko ganyine biba bimeze, iyo ugwambaye ugomba kurugendana, Uri ni kubiteganya se nk'irangamuntu. basi cyangwa? Oye, sindi umupadiri ga, ugomba kubiteganya. Ntabwo uri umupadiri? Sindi umupadiri kandi sindi n'umuturika. Aha, warakoze cyane. Ubwo turi kumwe n'umumariye, tukaba turi kumwe n'undi musore w'umusiribateri. Yes, murumva ko ikiganiro kiraza kuba cyiza cyane. Turagera kuri ku ruhare rw'abasiribateri, nyamara tuganire kandi no ku rundi ruhande rw'abantu bubatse. Urumva ko twahujije abantu batandukanye amahita. Harya niko bazavuga ni amahita, ikirimi cyacu kiza kigora. Abaseriva, reka tuvuge abaseriva basi. Ibyiciro, vuga ibyiciro. Ibyiciro? Aha, ibyiciro bitandukanye. Hanyuma papa Biruta, wavuze ko iwanyu ari mu Mibunda, Minembwe, muri Kadeza. Ndahabona cyane mu Muzinda, muri Kadeza. Wavuye uri ryari? Zose muri uyu muhana ngusanzemwo, uyu muhana mbasanzemwo ntabwo ari mu Muzinda. Oye, hari umugabo umwe mu Reverend ngo ni Matayo Ndamahizi, yaravuze ngo noneho twugamye izuba. Natwe tugamye izuba ino, ariko kuvayo titurafayo kubera ko ntibwokwira tutatekereje ni muhira. ubwo mperukayo ni vuba cyane, ni nka 2019 gutya.
cumi n'icyenda cyane ndi mushya uko ubona ko ndabona ufite nk'umujyi mwinshi naringize ngo none umaze igihe ahubwo wavukiye hano ese hari umujyi uruti wacu ndabizi tawe kabisa uko hari mu muzinda w'umujyi habivire wa habivire habikizungu ariko wa mugani rw'abantu wageze amabenyi haba hari umujyi kandi wanyara hawa wacu amabenyi aya okini kigazi urumva ni habivire hajya hakujya kwa mama Irene neza aho asa naho atuye eh narahatuye cyane kabisa narahabaye cyane kabisa hariya ndahazi cyane eh ndumva ari bwo ukivayo cyane ndi musha uri musha kabisa ndi musha kwibarabara eh wasize abantu bameze neza iri muhira basanzwe bameze neza ariko cyane ubunyine no bameze neza kurutaho hanyuma warutuye ngo mu minembwe iwanyu ivire ni ryose ubu ngubu washuduka ubujye ushobora kudushishikariza ko natwe twazamuka kuko nje igihe mperuka yose navuye ukira cyane ariko nasize nyine bigisanga aho hakigize oya yenko kwa ro bifuse hari umujyi hari umujyi wende kitaraboneka ni na ni ibintu byateye nyine byamaza hindukije ikuntu ariko no hari ivire ishaka cyose urakibona ico wifuza urakibona service yose ushaka urayibona urayibona cyane kusasigaye haje indege na WhatsApp irahari na WhatsApp irahari indege tiremere kubera ko nahana rero abantu benshi batarayigendaho muri kino gihugu ariko WhatsApp benshi barayifite irahari cyane kabisa kubujyo n'abakeke baje kuri chat baka cyo kuzindi mukumva amajwi yabo cyane turimo kumva bamukeke rakuramutse se naramwumvise kabisa ivire ryarabaye wawa ivire ryaraje abantu bakundi muhira kandi batahe Eh, aheza byishimo mu microphone. Byish, watubwiye we waje ryarise? Umanuka mu kizungu. Nje naje mu mpera za 2007. Tu you know? Ndatuye. Waje ukicambara tubutu? Oya, naje ndu mugabo wataye kabutura. Eh, waje uragiye ngipataro? Nari hafi nko kubombora. Oya. None se byish, igiye wamanutse ugere none nk'ibikiye bintu byakuzonze ukigera ino birakugora utabonaga imaranda. Iwanyu. Okay urumva nahantu hatandukanye na environment ziratandukanye ibintu biratandukanye imico iratandukanye ugishika nti wuburi bikugora kibike tugire nyine tumanyurire ubuke yatwumve kunda bona nabiruta sanka afite intuzi yatwa yaje ga ngo babakoresha WhatsApp je naje ni ya gatoroshi taragera nageze ino kare ukuntu umuntu ahamagara undi akoresheje telefone mukavugana ari nko mu kindi gihugu bisa n'ibincanze nza nibuka igihe kimwe umuhungu umwe twari kumwe yarambwiye ngo yaguze ngo yinite ngo ya 500 ngo ayishira muri telefone none ndamubwira ati yewe fungura ga telefone turebe ubwo rufaranga aho ruri urumva aragura cyo buri bigucanga ugeze ino nageze ino nja muri internet iri wacu twigaga dutaha ngeze muri internet urumva nyine biragucanga ururimi nibindi niki biki byagucanze muri internet naho ngaho niki biki cyane byabaye niki bikugora abantu uzi twavuye iwacu navuye iwacu ndangije primaire icogiye muri secondaire sinari nk'icambara kabutura nkuko nakubwiye ariko ino natunguwe no kubona umugabo uri muri CM secondaire yambaye akakabutura ndetse gasi izo zonyine ngasanga nabashiki bacu bambara utubutura bikagucanga byari bishasha mu maso uko wari kutegana none nshetsa wa andi kristi imwe baza bavuga ko ni nkuko nguko ni hafi yaho ngaho ni hafi yaho ariko ubu ngubu umaze kumenyera wabonye ari bisanzwe ubu ngubu twaramenyereye gusa nyine hari ibintu utofata bitewe naho wavukiye hari byo wakira kame ako ni byo utakira bitewe naho wavukiye bitewe nuko wizera nuko wemera none se akabutura ndi wakambara ubu ngubu no kambara ndi munsi ariko sino kajana kwibaraba byo gasohoka nguje kwiduka kugura ibenyi oya ku myaka yanje sino kambara wenda nkiviriya ndi nko mu wa mbere mu wa kabiri narakambaye ariko ngera igihe ndagasiga no kambara mu nzu ariko sino kajana kwibarabara none se nka ngiriye tandukaniro uzubona rya hangaha cyane na hariya ku bintu bijanye n'abasore ku bintu bijanye n'abasore harimo itandukaniro
biri iwacu abantu bakura vuba niko nobyita mu buryo bwo gufata responsibility usanga umwana w'iwacu imyaka 15 ari umugabo ise asigira inshingano akazinduka akagenda akamara nk'amezi 6 ataba imuhira cyangwa akaje no mubiraro cyangwa akaje mu biraro umwana w'imyaka 15 akamenya inka donka akamenya urugo niko nobyita ariko ino umwana w'imyaka 15 n'6 n'umwana kabisa ni uruhinja abakiri umwana bari umwana bamenyera byose donka batarafata responsibility z'umuntu mukuru arakoze cyane byishimo heza microphone uwo mugabo niko watubwiye ngo urubatse wubakiye se ruguru niho iyo mpeta bayikwambike oya ye sinubakiye ruguru nubakino wubakino ino okay nashaka ino kabisa ino niho wanje yarari ariko cyane nyine ndo yanje yari ryamye ino ariko cyane nyine ni muhira aba bantu beza muhira aba bantu beza kabisa gushishikariza umugabo kuzara gushakirayo cyangwa gushakira hano oya ikibazo nuko atonyemerera ariko nyemerega n'uyu munsi twamubwira ngo nataje gushakira muhira kubera ko kwibenyetse bigaragaza kuko nyine imuhira abantu beza ni bamama nawe tuba dushaka ni beza ariko cyane muhira aba beza cyane kurutaho reka nibo beza cyane kurutaho cyane ni oya ni nk'ibiki barusha abahana ino numvishe ngo abantu tuzacishamo abagore mu mwuka gute inabagore ni ngo bazaranga amakurutaho abagabo ariko gimuhiraho ibiza bisa nk'aho nyine muhira umugabo nyine bari umugabo umugabo ari umugabo ariko nyine nuko atari bose ariko ino nyine muri 50 kuri 50 waho ganisha kibazo uburingane uwacu aramutse yumvishe ngire ngo nawe ari kumwe nazamuke gafinda kabisa cyane okay ruguru tuba tujyumva twese kumva ngo abantu ngo umuco ariko ngire ngo umuco umuntu arawo umuntu ntawugira muri we nahanunzamo ntihari abantu bambara neza kandi ntibigire ico bitwara ntabwo ari ukuvuga ngo ruguru niho abakobwa ngire ngo bafite umuco nahano barahari ngire ngo mugenzi wanje yabikomojeho miriye nahira konta hano nyine nuruvange rw'abantu benshi hari abashinwa hari abanyanigeria hari abanyamerika hari abanyakanada iyo ni imico myinshi rero yahuye bivuze ko umuco ukontwa cyane na miriye ariko kandi nyine akaba umuco w'abantu kakujya abasaza bazavuga ngo umuco nyine w'umunzu umuco nyabantu umuco w'abantu urahaba za kirazira ziraba ku bwoko ku karere ibyo ni bisanzwe ariko nyine umuco ni w'abantu yego umuco si w'igihugu umuco ni w'abantu okay murumva ko ibintu bimeze neza rwose abadukurikiranye kuri Rukombe TV muratwihanganira kagoroba kabaye abagabo twafatishije bw'ijando tubasanze bwari bwishye cyane muratwihangana niyo mpamvu mubona amashusho ari gusa nk'aho nyine hari kuzamo umwijima ariko ndatekereza ko ikiganiro muri kucumva neza kandi kiri kubaryohera niba yabaye garadiyo muragerageje mubone neza ibaye radio mutakihamu babona ariko byose icyo dukeneye ni ugira ngo twumvikane aha mwabasoremo hanyuma oya ugifite mikoro wambwiye ngo nibwo wowe wari ukiza demi ariko ni kera urumva waraje waje ashite gucyo corona ya miba ntabwo wayimanukanye wa oya iyo nje kuyimanukanaga ni wacu barahageze ese ntiyahageze ntiyahageze nayisanzino nako yansanzino ariko ntiyarenga iri haruguru uru ruzi rwo hakujyajya ni uruhe wa rusizi ntiyarenze rusizi kabisa yagumye ino ku makaburimbo gusa ariko imuhira ntiyazamutse nkakuriya bazavuga se ngo malariya nayo ni nka malariya nayo se ku malariya nsizi ntayibaruguru undi zira n'indwara z'umushasha gute imuhira nayo ntarumva abantu bagwaye ubuganga wenda uretse nk'abagiye mu masuhuriro ahantu bashushe no ku muceri aho ngaho kabisa ku mazi ashushe ni nk'aho hazaba za malariya uramanuka waciye kuri gafinda oya ni waciye kirungwa nakonkobotse w'ababembe umushasha w'ababembe ibiza bibogogo kwa murima ugahoroka ibuvira niyo waciye niyo naciye iriya nzira kwito itaza bayorosha oya ni muhira wa muhira muhira
nanje wombwiraga ngo ninje ahandi novuga ko kwakomeye harani muhira rero tagitangaza kuko murashaka kutwangisha muhira iyo muvuze ngo ntihoroshe bawushaka kutwangisha muhira ese wa mugani nsubiye nk'inyuma niki wobwira nk'abantu batazi ruguru nk'abana bavuka ino Oshya mbere ndukwakunda no gukunda abantu b'imuhira takindi twakunde dukunda abantu b'imuhira zonyira ibindi bizikora sino kubwira nk'ahungana gukifite ubwo bwanwa ngutahe kuri none jewe ndi mukuru navuye ndi mukuru ikoti nyazanye n'uburira cari irirashi nandarumunye oya n'ukuri n'ukwakunda gusa no gukunda abantu baho ibindi byose biza bigenda byikora n'ururimi rw'ikinyamurengereza rugenda ruza sero nuko abantu bahe bagenda bakora murakoze kandi twe tukigeri no ashobora kuba uri ku ishuri hari abandi mwigana ariko bakihisha tubiyerekane abariwe tubiyerekane cyangwa wavuga bakumva nyine uvuze ijambo ry'imuhira riremereye bagashaka nk'aho banyura kugira ngo utabamenye ubu ngubu nkeka ko byahindutse ubu byarahindutse niko nkeka hee niko utuye wakotoye se baka hano bagaza ngo nimba nukura simbogo oye hari amajambo nyine hari amajambo asa ariko hari n'amajambo yandi adasa sho kuvuga ngo ngo ndarangiza kuri iri arango ntibamenye icyo uvuze wenda uri kumwe n'andi ukavuga ngo kurabona kuri iri arango ntamenye icyo uvuze ngo nibiki ariko hari n'andi majambo menshi adasa cyangwa se na accent ko tuvuga biratandukanye biratandukanye cyane cyane niyo ngiyo niyo uhita ubona difference accent none se tukugarutseho twari tuvuze ku kintu cyo gushaka dusa nk'abakirenzeho ariko ugahita turakugaruka n'ubundi gato urashaka sindashaka kuri utegereje aba diaspora se niyo mpamvu watinze cyangwa bimeze bite aba diaspora kera wabonye ko natinze wa eze ndavuze ngo waratinze oya ugereranyije ko muraresha n'uwo mugabo kandi ni nk'aho bafite umukenyezi mugani w'abarundi wowe uraca ni hafite niko wiwe ubwo bazabitinda zavuga ngo ni niko niyo sheri yaho ni nka sheri wewe bimeze bite uri muri gahunda kakujya nakubwiye ngira ngo tugitangira nakubwiye ati gahunda irahari mu diaspora sindu muturika sinzoba n'umupadiri niko ndabaza kwa diaspora ubu bagabara n'inzu ya diaspora mpamvu watinda aba diaspora ga uvuze diaspora sinza aho uvuze ngo ni hehe muri abihugu byo kwa batarampu iriya hakujya turabitekereza turaba kandida ba hose yo bari mu minembwe yo bari hano yo bari buvira yo bari bugande hose ariko nyine ni ukuvuga ngo ni diaspora iri hanze ishobora kukubona ifite iyerekwa nta kibazo aritambutse diaspora ugira iyerekwa ritambutse umuhungu umwe bamubaje ngo se ngo ni umukwe w'abaki aravuga ngo ni umukwe w'imirara yose donc hose birashoboka birashoboka ko yashaka sinzi umurara avukamo nanje rero hose birashoboka aho ni sawa kabisa aha murabyumva rero ikiganiro caryoshe turi hano hari abasore bazadukurikira bari hirya no hino mutazi ruguru mugomba kuja gujura iwanyu mukahamenya kandi mukazamwiga no kuvuga ikinyamurenge kirakeniwe rwose mukamenya imvugo yanyu bazavuga ngo utazi yava ntazamenya ni yaje siko kuri yes na hano ibihugu muri mwe bitandukanye yes mwa mugomba kubyitaho kandi nyine mugakora cyane kugira ngo ejo nimusubira ni wanyu muzoje kubaka igihugu cyanyu tukiri kumwe n'aba batumirwa bacu duhereze mikoro uwo mugabo niko wa ariko ngire ngo nubwo bavuze ngo waje no 2019 ntabwo bwo rwa mbere waruhageze hari umaze igihe oya ye kuhageraga ko nako kurasuva ko ari kuhagera ni no kuhagera nika kujya umuntakaza avuga ngo reka ngere munka nuko hageranye nuko hagiye nuko hagiye namahushuka ariko nyine ryari rya mbere gusa rero ukoze ku kantu uko kuja munka mu biraro nibuka ukuntu abantu bagaza basuhura ubu ngubu biracabaho ariko ibintu byo kuvuga ngo abantu basuhure umuntu yagaza amasuhuri ukamujana umutsima wakankoto mu mupfuko n'umucitse mu kawujya tamboga wari umunyenzara wa none wari umunyenzara kabisa niba akazi ugenda n'umutsima wari umunyenzara wego gatujana bakakubwira ngo
tugende ngo kureba ngo abungeri ko kurugero mu matanganika nizo kaza dusuhurira biwacu n'ukama witwaza umutsima ngo wabungeri tumwizi sente byabaye n'ubu birashabaho kuko ikaga ntizashize kandi ziracyasuhurwa nyine nk'abantu b'inzara nkamwe bazatwara imitsima none se hari igihe wagendaga washika nko mu nzira ugasanga abungeri barimutse urumva bigasaba ko uraraho wantu ugazoshika ngo munsi wa gatatu wobuhaye ugike ubundi hari bizango n'impaya maguru yuri impara maguru rero ntuzugendana umutsima reka da oyaye gufunguza se hehe tahatara gufunguzwa iriya abaturanye bacu muno bapfureho n'abandi ngo nababembe imihana yabo niba iyo munga kuba tahazi n'abantu beza nyirurese ko ari bihe bizagenda bibihura nibindi bihe bikabyara ibindi ariko n'abantu beza akugira rero ngo wikorere umutsima udafite n'imboga udafite niki rimwe na rimwe numanyura kabiri kunanire ute ni byiza kuja gufunguza mubabembe bakagufungurira yampaye nka data cyane tibo guha ajya ikidisi ikidisi ntawumenya konta ugihungira ntanu toki guheza bishatse ikidisi agifite buri byo ntibo bigenderaho cyane ushonje azajya kandi uzujya utitaye aho habirira barakoze cyane hanyuma ndagira ngo muganirize nk'abantu urubyiruko rwacu rw'abanyamurenge bari hirya no hino nkuko twari twatangiye tubivuga hari abantu bakeneye inama zanyu bakeneye kumva icyo mwababwira kuko dufite abasore dufite urubyiruko aha hanze rw'abanyamurenge mu by'ukuri rudatekereza iwabo ariko mwebwe impamvu nakeneye nabashatse kubwira ngo tuganire namwe nuko nzi ko muri mu bantu bashishikariza abantu gukunda umuco wacu ndetse n'ubwoko bwacu yego kandi ziko muri abantu babagaho nyuma mbonagize ngo tuganire kuri ibyo bintu niki mushaka kuganiriza urubyiruko rwacu ruri hirya no hino ahatandukanye bazakurikira ibi biganiro byacu ku bintu byo gukunda ubwoko kuvuka ari abantu b'intwari nyine bashaka kugira ibintu by'ubutwari bafasha ubwoko bwacu bari hirya no hino urakoze bwana munyamakuru je ndavuga nk'amajambo nk'atatu nimara mpeze namwe ne data nawe uvuga yandi icambere no kugushimira kuko twakomeje kubivuga asante kini kikugwa ciza c'ubutwari muzukuri hari ijambo abanyamurenge bazaca mu mugani bakavuga ngo gira umupfu niwe uzufata hanuka ntiwahunga ubunyamurenge kubera kuko si we wigize umunyamurenge cyo ni icambere abantu bakwiriye kumva kandi tukanakangurira abantu benshi cyane cyane urubyiruko generasiyo zacu ni ukudahunga abo turibo kumva kuri umunyamurenge niyo bagukuraho uruhu nka bimwe tuzatwumva by'abagaragu b'Imana ngo bamwe akazaba baga impu niyo bagukuraho uruhu ntiwo umuzungu niyo kwitukuza ntiwo umwarabu niyo ugira gute tujurure umunyamurenge so ijambo umunyamurenge ntaho urihungira cyambe no kumva ufite fieri kumva ko nije munyamurenge ntaho nduzokora mu cimbo canje ngakunda ubunyamurenge ngakunda n'abanyamurenge ico ni ca mbere ca kabiri nkagerageza gusigasira umuco wacu ubundi kera twakuze tuza twumva kuko nta mwana uzo tuko umuntu mukuru ko wari umuco w'abanyamurenge rwose kuvuga ngo ni kinyabupfura wari umuco nta mwana uzo ubanza umuntu mukuru none byagera ku mukobwa nta mukobwa uzo ubanza umugabo uretse ko nyine abantu babyumva mu buryo butandukanye ariko wari umuco icyo byadufashaga ni iki byadufashaga kubaha abantu bakuru ndaguheza nk'urugero nkaba mwari muri kanisa ba kera mwari muri kanisa uretse kuvuga ngo bapasiteri ntawe akaza umuvuga mu izina wakaza urangiza mwari muri kanisa nk'iri kwa muhunga kandi ntacyaha wishinja ahubwo hari umuco wa muco gupushinga na titre y'umuntu bigatuma ukunda kuzigamira wa muco wawe bivuze ko iyo muri hangana ibizuma byazungu twamenyereye bivuze ko iyo wagerageje cyane kuzigamira umuco biduheza kuzatunga inko nziza z'ejo hazaza yego cyo ni cha kabiri cha gatatu ni communication tujakure
communication yacu nk'urubyiruko muzukuri hari ibintu abasore basigaye bicamo amatsinda hari bamwe nyine baje mu mugikera nabandi nkatwe nyine tubora tugifite ikime tuje ubu nyine vuba ugasanga nyine nk'abantu baje kerino bazasa nabironda nko ku bantu cyane cyane ugasanga wenda nk'uyu mugabo mwene data byishimo turavukana wenda no data wacu ariko yazaje kuvuga akamvuga ngo uriya ngo n'uyu wabona ba papa mu byukuri nta rwanga afitiye nanje nta rubanza mushinje ariko nyine kubera communication atari nyinshi cyane ugasanga ico kintu kijemo nk'ikibazo gikomeye cyane nosaba rero ninginga urubyiruko abaje kera n'abandi tumanukanye n'abandi bazosa nyuma yacu tugirane communication kugira ngo tubumba bumbe busugire bw'ikinyamurenge murakoze asante sana nawe turagira ngo ugaruke kuri ako kantu inama nka zitatu cyangwa se zine ushobora no kongeraho nta kibazo ushaka kugira urujuruko rwacu aho bari hirya no hino kugira ngo muri kiganiro twakunze kuvuga imuhira cyane cyangwa se tuvuga no kuri community yacu nje inama notanga ya mbere no iha ababyeyi ko bakwigisha abana babo umuco wacu rurimi cyane cyane rurimi urabona ko community yacu ubu ngubu iri mu bihugu byinshi bitandukanye kandi muri ibyo bihugu hari indimi bavuga zitari iziwacu ariko bagomba gukora uko bashoboye kose abana ntibibagirwe ururimi kuko mu biranga umuco ururimi rurimo bakabigisha ni values indangagaciro ibyo ngibyo bizodufasha kugira urubyiruko rw'ejo ruzi ya community ruvamo kuko nitwe maboko y'ejo ya community yacu hari igihe uzure ugasanga cyane cyane nk'abana batahavukiye bagi bavukira ahandi hatandukanye ugasanga umwana tazi donc nta uramubaza ati si wanyu bari babaye ntanabimenye ntari uhabimenye aho akomoka ruguru ugasanga tazi n'ururimi urumva umuntu hari amakuru si uruhare rwiwe cyane hari amakuru atahawe niko nobyita rero inama ya mbere notanga ni iyo ngiyo yo kwigisha abana umuco n'ururimi ikindi kuri urubyiruko mwene data niwe uheruka yo yavuze ngo iwacu bamaze kugera iterambere ni byiza nabyumvise turanabikurikirana ariko nubwo rihari ntirihagije twese turabizi ni muhira imuhira hakeneye urubyiruko haradukeneye twese yaba mu gutanga ibitekerezo yaba mu kwakorera muri sekiteri zose iwacu hakeneye urubyiruko muri ekonomi muri development no muri education iwacu haradukeneye mu gutanga umusanzu wacu kugira ngo hatere imbere kurushaho urwego hariho ubu nyine rurahari ariko si tirushimishije mu zukuri turakurikirana ubwo tudaherukayo turifuza ko hoba heza kurushaho ubwo rero twese biratureba nk'urubyiruko kugira ngo ejo iwacu tuzohahindure hari akantu twagiragaho nize mu isoko twagiraga asosiyasiyo y'isoko twaravuga ngo ku isoko wayisanze uzoyisiga ari nziza kuruta uko yari imeze natwe iwacu uko hameze twavutse hameze tuzoharanire kuhagira heza kuruta uko hameze ngiyo nama notanga urakoze cyane tukiri kuri wowe hanyuma nk'uko mwari mwivuze uko mubona nanone si urubyiruko mubona hano inepfo murarubona rufite iyihe visiyo nje nakubwiye ko igihe naje byari bitandukanye igihe naje twumvaga ko iwacu birangiye urahakarabye ujabutse urajabutse nyine uragiye burundu urahakarabye nta na gahunda yo gusubirayo ariko mindset yarahindutse usigaye uhura n'umwana ubu ngubu w'imyaka 10 akakwibwira neza kandi ari proud you ari we navuga ko hari impinduka zaba yego haracarimo gap yuko abantu batarabyumva neza batarumva ko bagira ico batanga hari umusanzu nk'ubu iwacu hari ibibazo hari umusanzu twotanga hari ibibazo byinshi
umusanzu simvuga mu buryo bwifatika gusa no mu bitekerezo no mu bifatika ni byiza ariko novuga ko hari intambwe abantu bateye ko byibuze abantu bamaze kumenya babaribo yego aha urakoze cyane mpera mikro uwo mugabo niko wandi twakubajije ko usangaga nawe ufite umu diaspora ufite umu diaspora umuntu kwa bantu uzi naje do mu diaspora nawe uri mu diaspora ndino harabazi ko naje do mu diaspora ntabwo bisaba kuvuga ngo ube ufite umu diaspora nawe uri mu diaspora gusa nyine aba diaspora abantu bazumvishemo mu buryo butandukanye hakurya y'inyanja ariko twese turi aba diaspora hirya y'intara uri mu diaspora natwe turi aba diaspora wawe nawe uri aba diaspora hirya y'igihugu uri mu diaspora ariko umugore wanje turabana hano hanze ibyo abantu bavugaga turabana yego asante ariko ako kantu n'ubundi nubwo twari tukagarutseho turimo turasozera hari ibintu bisa nkaho navuga sindi bivuge ngo birateye ariko birasa nk'ibiri mu mitwe y'abantu usanga abantu batekereza cyane ku bintu byo gushaka hanze abantu bari mu gushaka hanze muri Amerika abantu bakabifata nkaho sinze abantu bamwe basa nk'ababyumva nabi abandi bakabyumva neza kwa sinzi uko nubivuga nkwe bakumva nyine ariko nta kibazo mwebwe mubitekereza gute zenda abantu bakira ni kiganiro n'ikindi gihe ariko nkuko mu bicewe ubukeya hari ico bitwaye gushaka umuntu uri hariya hakurya sicyo kimwe nuko noja ibuvira nga zana ukobwa wa oya mbusukuru ntacho bitwaye kubera ko bose nabagore cyo ni kimwe kindi kigira kabiri kujya umuntu azashaka ko yakunze iribamo ko niko kuri ushaka hose pfa kuba kumeza umuntu kuri jewe numva ko ntacyo ntacyo bitwaye uwo amahitamo yawe yanyuze sava yaba umukecuru nta kibazo ntacyo bitwaye rwose pfa kuba wamwikundi wa mukunzi nana batwereke bari mu gukritika abagore b'abandi ngo umuntu yazanye umukecuru ba cyane wo kritika n'utarashaka kubera ko nyine washatse umukobwa ngo akumarire iki bivuze ko kuri twebwe ku ruhande rwanje ntacyo bitwaye umuntu wese agira ntuze zi agira ibitekerezo bye na visio ziwe cyane kabisa wa mukunze ni amahoro yes murakoze cyane hanyuma turimo turasozera ndagira ngo buri wese nubwo muratwihanganira abakurikiye ibiganiro byacu murabona ko umwijima amaze kuba niyo mpamvu twagize iminota nka mike ariko tuzobaheza ikindi kiganiro kirambuye kabisa hanyuma tuzera ndagira ngo mudufashe mugire umuntu avuge ijambo yabwira abakunzi bacu ndetse n'abandi bose bazadukurikirana okay dusoza ngiye navuga ijambo rimwe zendajijeho ntagisha nta n'ikindi tuzovuga wenda kidasanzwe reka nje mvuge kuri sosiyete yacu cyane ku bajene kubera kuko twaganiriye na mwene data nawe turi abajene kandi nsaba n'abandi bajene bazadukurikira bwira ijambo rimwe gusa ngo tugende twiyumve ko dushoboye turashoboye aho dutataniye hose abari hano mu Rwanda turashoboye abari hirya no hino muri Kenya Uganda imuhira muri Amerika n'ahandi turashoboye twe kugira ubwoba rero bwo gusohora ibiturimo kubera ko dutatani abandi turashoboye twese dutagatacu kuko mwene data yabivuze twubaka imuhira murakoze asante sana aha ngaho umugenzi wanje naho nabwo bavuga amagambo nkangahe usoza ngira ngo dusoza ni nk'inama niko navuga abakuru bazacu umugani ngo akanyoni katagurutse ntikamenye ikihajya iyo bweze ntikamenye iyo bweze ese nuvuga iyo bweze kuburazo ngira ngo ni nkuko icyo nuvuga twebwe twese aho turi hatandukanye mu bihugu turimo tugomba kugira ubumenyi tuvoma kugira ngo ejo tuzoje kubutanga imuhira kicho nosorezaho okay murakoze cyane n'ukuri turabashimiye bivuye ku ndiva z'imitima yacu mwakoze kutwitaba nubwo byari bigoranye ariko turabashimiye rwose turabashimiye cyane mwakoze cyane ubundi kandi dushimiye n'abantu bari badukurikiye abari hirya no hino inshuti zacu bakunda Rukombe TV
ndetse tunabasaba kandi twongera kubasaba ngo ibiganiro byacu mugende mukore subscribe mubisangize n'abandi kugira ngo abantu baje bakomeza bakurikirana ibyo dukora. Nta bindi ibyo tuzakora ni ibi kubagezaho ibiganiro by'imuhira, tuzajya tubatumira n'abantu bavuye imuhira ndore na bamwe bavuye nyine imuhira vuba ntibarumuka amazi ku birenge. Bene ibyo ngibyo n'ibindi bitandukanye rero turabashimiye cyane abavandimwe mwari mudukuriye mwese. Imana ibahe umugisha, dushimiye n'abantu bari ku buhanga bwa tekiniki.